bantu muhanurirwa ukumva baraguhanura uyu munaka zakaba yasenya nk'umuryango akavuga ati uyu mwana wanyu arasambana dufite ibikomere abana bagiye bagira bitewe n'abahanuzi bahanuye mu ngo dufite ibikomere abantu bagiye bagira abagore n'abagabo bitewe n'abahanuzi ko reka mbabwire byaba byiza ho kugira ngo wange umuntu kugira ngo ushimishe abandi bantu wakunda umuntu abantu bakakwanga Imana ikakwishimira kuko iyi Imana ikwishimira Imana ikwishimira ijambo ryambwira ngo iyi migenzereze y'umuntu inezeza Uwiteka atuma n'abanzi be buzura nawe uti yanjye niba bishoboka ku rwawe ruhande bana amahoro n'abantu bose ibyukankubwire ibyuko famiye iraguca ibyuko aa singutumye ngo uje gutanga amatangazo uvuge ngo runaka naramubabariye oya Iby'Imana ikora biradutangaza nta n'uwabimenya uko biri hari ku icyo nzino ku iby'Imana ishaka hari ibyo nkwiriye gukora mu rugendo ntabwo nabimenya byose ariko nzi ko nzabimenya ni kuki turizwa Nibyago biriho kandi byo mu gihe gito ni kuki turizwa Nibyago biriho kandi byo mu gihe gito Ubuntegereje kandi nihanganye kuzasobanukirwa byose mfite ibyiringiro bifite ubugingo mfite umugabane Ifite ubugingo mfite umugabane mu ijuru nongeye kubasuhuza nshuti bakunzi ba Kwizera Yesu TV amahoro y'Imana n'abane namwe ni Pasiteri Mutesi nk'uko bisanzwe dusanzwe tuganira ijambo ry'Imana umuyobozi wa Giraneza TV aho kandi mushobora gusanga izindi nyigisho mba nigishije mba nahaye abantu mbere ya byose mbifurije umwaka mushya muhire muzawubonemo ibyiza byose biva ku Mana Imana ibahe amahoro n'umugisha ndagira ngo rero twumve ijambo ry'Imana kuri iyi tariki kuri uyu munsi muri iki cyumweru cya mbere cy'umwaka Ikimana igiye kutuganiriza ariko mbere yuko twumva ikimana igiye kuvuga binyuze mu ijambo ryayo reka tubanze dusenge Data mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye urukundo n'imbabazi udahwema kutugirira tugushimiye ubuntu bwawe turagushimiye ko ukomeje kubaka ubwami bwawe muri twebwe duceye bugufi cyane kugira ngo izina ryawe rihabwe icyubahiro duteze amatwi ijambo ryawe ngo twumve icyo uganira natwe turasabye kugira ngo umwigisha n'umwigishwa bagabane imbabazi zawe zonyine z'ibinyuma y'iri jambo abarewe kudukuza mu buryo bw'umwuka no kuvugana natwe tukabyumva ijambo ryawe ratubwira ngo intama zawe zizi ijwi ryawe nyemerera twumve ijwi ryawe muri iri jambo mu izina rya Yesu Kristo amen Imana ibahe amahoro kandi Imana ibahe imigisha myinshi cyane nshuti bakunzi bakwizera Yesu TV hanyuma uyu munsi Imana yaduteguriye ijambo ryiza ndagira ngo turisome twumve icyo rivuga hanyuma reka dusome
mu Baroma, Abaroma, urwandiko Pawulo yandikiye Abaroma, igice cya cumi na kabiri n'umurongo wa cumi n'umunani, haranditse ngo niba bishoboka murwanye uruhande mubane amahoro n'abantu bose. Niba bishoboka murwanye uruhande mubane amahoro n'abantu bose. Reka dusome kuva kuri cumi na karindwi kugera kuri cumi n'icyenda. Haranditse ngo nimukitura umuntu inabi yabagiriye, mwirinde kugira ngo ibyo mukora bibonekere abantu bose ko ari byiza. Niba bishoboka kurwanya uruhande mubane amahoro n'abantu bose. Bakundwa, nimwihoranire, ahubwo mureke Imana ihoreshe uburakari bwayo, kuko byanditswe ngo guhora ni ukwanjye, ninjye uzitura, ni ku Uwiteka avuga. Reka dusome Abaheburayo cumi na kabiri umurongo wa cumi na kane, haranditse ngo mugire umwete wo kubana n'abantu bose amahoro n'uwo kwezwa, kuko utejejwe atazareba Umwami Imana. Mugire umwete wo kubana n'abantu bose amahoro n'uwo kwezwa, kuko utejejwe atazareba Umwami Imana. Nshuti, mukunzi w'ijambo ry'Imana, Imana iguha umugisha, nkuzaniye ijambo rivuga ngo kurwanjye ruhande. Dusomye ijambo ry'Imana ritubwira ngo niba bishoboka murwanye uruhande mubane amahoro n'abantu bose. Irindi riratubwiye ngo mugire umwete wo kubana n'abantu bose amahoro. Uzitonde nubona ijambo ry'Imana rivuga, ariko rigatangira rivuga ngo niba bishoboka. If is possible, si se possible, kama biwezekana, niba bishoboka, niba ubona byakunda, niba bigushobokera, niba ubona ari ibintu wakora bikemera, niba bishoboka. Kubera yuko ndagira nkubwire ko hari n'igihe koko bitashoboka. Hari igihe bitashoboka. Bibiliya, ijambo ry'Imana ririmo ubuhanga bwinshi cyane. Imana n'ubwenge. Niba bishoboka, kurwanya uruhande. Niba bishoboka kurwanya uruhande. Reka mvuge gatoya kuri niba bishoboka kurwanya uruhande mubane amahoro n'abantu bose. Umuntu ashobora gukora icyaha akagikorera umuryango w'abantu makumyabiri. Umuntu ashobora gukora icyaha akagikorera urugo rwose, cyangwa akagikora ku kazi, cyangwa akagikora muri karitsiye. Umuntu ashobora gukora icyaha agahemukira inshuti yawe. Umuntu ashobora gukora icyaha agahemukira abantu nawe ubarimo. Noneho kugira ngo ube wababarira wa muntu ukiri kumwe na ba bantu, ntabwo ari ibintu byoroshye, ntabwo ari ibintu bikunda. Kuko niyo ugendanye n'umwanzi wa muntu ahita guca mu muryango, munyangire ikaba munyangire. Ngenda biza umuntu banze, umuntu yigeze kunyanga cyane, ariko anyanga ari umuntu waduteranije, ndetse ushobora kuba avuga ko yabivanaga no ku Mana, avuga ngo ni umuhanuzi, ariko ndabizi ko atabikuraga ku Mana. Aramubwira ati ibi n'ibi. Uwo muntu ahita anyanga, agerageza no kunyangisha abantu bose, kandi yari umuntu ukomeye, ufite imibereho, ufite uko yishoboye ku buryo atunze abantu benshi. Yagera ku muntu akamubwira ati niba udashoboye kureka Mutesi, njye ntabwo tuzongera kuvugana. Umuntu wese wangumyeho yabaye umwanzi w'uwo muntu. Aramwanga burundu, aramusiba, aravuga ati uriya ni inshuti ya Mutesi, kandi Imana yambwiye gutya na gutya inyuze muri runaka. Ndabyumva. Ngerageza kumusengera cyane, kuko ni umuntu wangiriye neza, umuntu waduteranije. Ni kwa kundi umuntu agira ishyari akavuga ati runaka byanga bikunda aragenda araduteranya, nta kimenyetso na kimwe afite, nta kintu yabonye yumvisha amakuru. Ari nabyo nshaka kubabwira, bahanuzi, bantu muhanurirwa,
ukumva baraguhana uri umuntu akaza akaba yasenya nk'umuryango akavuga ati uyu mwana wanyu arasambana. Dufite ibikomere abana bagiye bagira bitewe n'abahanuzi bahanuye mu ngo, dufite ibikomere abantu bagiye bagira abagore n'abagabo bitewe n'abahanuzi. Uyu muntu nawe twateranijwe 90% n'abahanuzi bamubwira ngo gutya na gutya, nta kintu kizima kindi yabonye kera kirabura n'ubwo buhanuzi n'ayo makuru. Arantakaza antakaza ari umuntu nshobora kuba warangiriraga neza nanjye nkamugirira neza. Buri Imana izaguhuze n'umuntu ufite icyo udafite kandi nawe ufite icyo atafite, nibwo byitwa amagirirana. Urumva ku ruhande rumwe yarahombye, nanjye ku rundi ruhande ndahomba. Ariko nicyo Satani akora, ubundi umujura ajyaho ubutunzi buri. Satani adateranije abantu bari bafitaniye umumaro, ntabandi yateranye. Uyu muntu rero agashaka ko abantu bose tuziranye muri ubwo buryo banga Mutesi. Nkabotse ndanga Mutesi ko nta kibi yankoreye bigende gute. Utanyanze bikarangira wa wunda mwanze. Ariko reka mbabwire, byaba byiza ho kugira ngo wange umuntu kugira ngo ushimishe abandi bantu. Wakunda umuntu abantu bakakwanga Imana ikakwishimira. Kuko iyi Imana ikwishimira, iyi Imana ikwishimira. Ijambo rirambwira ngo iyi migenzereze y'umuntu inezeza Uwiteka, atuma n'abanzi be buzura nawe. Igihe kiragera babandi bose mukongera mukuzura. Ariko ntushobora kuzura n'Imana ufite kamere yo kwanga abantu. Impamvu ntanze urugero reka ndubabwire. Nsomye ijambo rivuga ngo niba bishoboka kurwanya uruhande. Nabonye umuntu ku rwe ruhande wemera kuva mu bandi, yemera gucibwa, yemera gutukwa, yemera kunzira, yemera guhimbwa amazina, yangwa na wa muntu ndetse na ya timu yose kubera Pasiteri Mutesi. Aravuga ngo kurwanje ruhande ndabana amahoro n'abantu bose. Nazanye ijambo rivuga ngo kurwanje ruhande. Uyu rero yaravuze ngo niba bishoboka, kuko hari igihe bidashoboka. Umugabo akaba yakubwira ati jyewe nzongera kubona uvugana na runaka, bizaba ibindi bindi. Umugore akaba yakubwira ati jyewe nongera kubona bigenze kuri, cyangwa se ugasanga neza neza uyu muntu n'umuvugisha urabigicibwa. Hari igihe byanga gushoboka neza ukabona ntibishoboka. Ariko iri jambo riravuze ngo niba bishoboka, niba bigushobokera ukabubona byashoboka, ku rwawe ruhande ubana amahoro n'abantu bose. Ibyuko abantu banga nyoko kubyara, ibyuko banga se kubyara, ibyuko banga inshuti yawe, ibyuko banga umushumba wawe, ibyuko bintu nk'ibyo bya munyangire, by'amatiku n'ubutindi n'ubutiriganya, mu izina rya Yesu uyu mwaka 2020. Uyu mwaka hari ikintu Imana idashaka ubuzima bwawe. Imana hari ubutimu Imana itagushakamo. Imana irashaka urwawe ruhande, kurwawe ruhande, kurwawe ruhande ubana amahoro n'abantu bose. Haga Imana izatubaza impamvu abantu batadukunze. Imana izatubaza impamvu tutakunze abantu. Nta nubwo Imana izatubaza ibyo abantu batadukoreye. Oya, Imana izatubaza twebwe ibyo tutakoreye abantu. Rero niba bishoboka, ndabizi yababaje mukuru wa ababaza murumuna wawe, nibyo yababaje umugabo wawe cyangwa ababaza umugore wawe, nibyo yababaje umuryango. Ariko umva uko ijambo ry'Imana ry'ukuri kutavangiye rikubwiye, rirakubwiye ngo niba ubona bizashoboka. Ntabwo Imana ikubwiye ngo icaze umuryango ubwire ngo nimubabarire runaka. Oya, kubabarira ni urugendo. Kandi ntabwo mvuze ko uyu muntu umuryango ugomba kubabarira, ntabwo ndi kumwita umwere. Ndimo ndagira uruhande rwawe, ndimo ndagirira ejo hawe hagana mu bwami bw'Imana. Ni ukuri iki ndakibabwiye nkurikije ukuri ku ijambo ry'Imana. Nta muntu wangana ufite ubwami bw'Imana muri we. Nta muntu wangana ufite ubugingo buhoraho. Imana ni urukundo, Imana ni urukundo. Niba udafite urukundo rwihangana, rubabarira, rwirengagiza, ugahora uri umunyenzika ushaka kwihorera, wangisha umuntu abandi bantu, nta juru nta bwami bw'ijuru. Ntabwo waba uri mu rugendo, ntabwo Imana usenga yaba ari Data wa twese, ya yindi kubabarira mu gitondo saa sita na nimugoroba. Erega nawe watanga imbabazi kuko wazihawe, wababarira kuko nawe ubabarirwa, si byo? Nta juru. Igihe kirageze ngo tubwize abantu ukuri, igihe kirageze ngo tuvuge ukuri, nidushake tukuzire. Nta juru ntarihari ry'umuntu wangana ntaryo. Imana ni urukundo. Niba uvuga ngo ndi umukristo, ukaba waraje muri ibi bintu by'ubukristo, ukirirwa wikoreye za Bibiliya, ibitambaro, wirirwa uririmba amakorasi uvuga n'indimi,
ibyo bintu byose ubitereke hasi ubanze wuzura urukundo kuko ijambo riravuga ngo naho nagira impano zo guhanura cyane nkabasha no gukuraho imisozi nkavuga indimi z'abantu n'iz'abamarayika ntafite urukundo ntacyo nabandi kigomba meze nk'icyuma kirenga ntacyo bimariye pasteur Mutesi kutakubwiza ukuri kuko ejo Imana izamba z'ibyo nabwiye abantu shuti yanjye niba bishoboka ku rwawe ruhande bana amahoro n'abantu bose ibyo umva kankubwire ibyuko famiye iraguca ibyuko aa singutumye ngo uje gutanga amatangazo uvuge ngo runaka naramubabariye oya ni wowe n'umutima wawe ni Imana igutumye hiri jambo niba bishoboka ku rwawe ruhande bana amahoro n'abantu bose ni ku rwawe ruhande nta wundi muntu Imana igutumye oya dufite umwuka uje dutera ugasanga hajemo ijambo muri radio hajemo indirimbo ugasanga uyisuyifata uyihaye mwene se cyangwa utiri ijambo ni rya runaka umwuka w'inkoko kurashya kwa kundi birashyigira gutya ugasanga twicaye aho ijambo riri uri murarashya uri hereza uri kubita umugabo uri kubita umugore uri kubita abana uri kubita abaturanye uri kubita barumunane n'abakuru bawe rimwe rimwe kana ripostinga uzi ngo niba uri kubwira nyamara umuhanga mu by'Imana yumva ijambo akaryihererezaho rikabanza rikamuhindura mbere yo kwicara acira abandi urubanza inshuti yanjye niba bishoboka ku rwawe ruhande ntabwo Imana igutumye undi muntu ntigutumye so na nyoko ntigutumye umuryango wawe Imana ntigutumye abana wabyaye Imana ivuganye wo ivuze wowe ubwawe ku giti cyawe niba ubona byashoboka ku rwawe ruhande ubana amahoro n'abantu bose nibona byashoboka nibona byakunda ubana amahoro n'abantu bose na wa musore wanze arimo na wa mugabo wanze arimo na wa mugore wanze arimo na wa muvuga butumwa wanze arimo na wa mushumba wanze arimo na wa muturanyi wanze arimo na wa ndose wanze arimo hahandi musengana aho mutuye aho mugenda babantu bose umva bamwe mutabanya amahoro iyo abantu batabanya amahoro bahora basebanya aho uciye undahacisha umuriro iyo ageze ahantu uhavuye aravuga ati niko Mutesi yararaha ngaha ubwoze Mutesi mamuvugana iki urumva nta mahoro ari muri ubundi umuntu ufite amahoro niwe yatanga ugasanga Mutesi ahageze ati niko runaka yararaha ngaha ubwo se runaka gutya ugasanga Mutesi nawe aragusenya ntaga yari amahoro Imana iravuze ngo niba ubona byashoboka niba ubona bigushobokera ukabona ari ibintu bigushobokera gerageza ubana amahoro n'abantu bose nukuri niko Imana ivuze bana amahoro n'abantu bose ntacyo bimaze kubaho uhigana n'abantu ntacyo bimaze kubaho urwana n'abantu ntacyo bimaze ntuzigera ugira amahoro narabivuze nigeze mbivuga mbishyira kuri stati yanjye abantu barabikritika ariko reka nkubwire ntuzigera ugira amahoro yuzuye ntuzigera ugira umunezero wuzuye muri iyi si igihe cyose uzabaho mu buzima bwawe hari umuntu uri kuguhiga ibi ndabikubwiye ntuzaryama ngo usinzire uheze igihe cyose uzabaho mu buzima bwawe hari umuntu uri kuguhiga nshuti yanjye niba hari umuntu mwatandukanye nabi ukabuzi ko bishoboka wamuhamagara muhamagara mu bana amahoro niba hari umuntu mwarangizanyije nabo ukabuzi ko byashoboka nabwira ijambo ari itegeko neza kuko riravuga ngo niba bishoboka uyu muntu niba ubona uzi ko bishoboka ko wamuhamagara akitaba niba uzi ko bishoboka ko mwakwicarana muri babiri niba uzi ko bishoboka ko hari ahantu mwahurira muhure mwiyunge ubana amahoro n'abantu bose sibyo ntabwo mvuze ngo mwiyunge yongere ajye kuri konti yawe simvuze ngo mwiyunge yongere mugere handi mwari mugeze oya mwiyunge mu bana amahoro ntabwo uzigera ugira umunezero wuzuye mu isi igihe hari umuntu uri kukuvuma igihe ubaye wari umuntu uri kukuvuma ushobora guhita umbwira ngo imivumo ngo idafite ikivuze aa ndavuga imivumo ifite ikivuze imivumo y'ukuri ifite ahantu ituruka iguturutseho kuba twarababaje abantu bakatuvuma bana b'abakobwa bo twateye amadabo twambuye ubusugi abagore twahemukiye abagabo twahemukiye kubabaza umutima wagukunze ukakunda umuntu uzi kutamukunda gushaka uzamuhemukira uwo wibye ndagira ngo nkubwire ngo hirya y'ubu butumwa hari umuvu w'amarira uyu muntu ari marira ushobora kuzagutembana umunsi umwe niba bishoboka ku rwawe ruhande ubana amahoro n'abantu bose nibona byashoboka ukabuzi ko byagukundira ukabuzi ko byakwemerera ubana amahoro n'abantu bose ijambo rirambwiye ngo mugire umwete wo kwezwa n'uwo kubana n'abantu bose amahoro umwete wo kwezwa n'uwo kubana n'abantu bose amahoro iri jambo rigarutse kabiri ku buzima bwawe abantu bose ntabwo reka mbabwize ukuri hari umudayimoni wadutse mu bantu
mudayimoni wadutse mu bantu ugasanga umuntu afite abo akunda n'abadakunda afite abo arwanirira n'abarwanya iri jambo rivuze bose harimo na wa mukozi wo mu rugo bose harimo na mukaso bose harimo na wa mugabo mwatandukanye na wa mugore mwatandukanye bose harimo umwe wakwambuye na wa wundi wambuye bose harimo wa wundi wakugambaniye n'umwe wagambaniye bose harimo wagusebeje n'uwo wasebeje bose harimo abagufi n'abarebare inzobe n'ibikara abazungu n'abirabura bose jambo rivuze bose mugira umwete wo kubana n'abantu bose amahoro reka nkubwire ijambo niba rivuze ngo mugire umwete ni ukuvuga ngo hari ibintu umuntu akura ariko atabifite mu mwete azasure cyangwa abireke azankunde cyangwa arorere sha azashye azangaburire cyangwa abyihorere gusa iki se tuzaba inshuti cyangwa tubireke tuzabane cyangwa tubye uwo ntago ari umwete iyo umuntu afite umwete iyo umuntu afite umwete banagucira mu maso iyo umuntu afite umwete urateka ukagabura ibiryo ugategura ameza ukayategurira umuntu utagukunda utakwemera utagushaka ugusebya muri rubanda udafite n'ikindi kintu runaka kumariye usibye kukumenasa no kukumena umutima ariko iyo ufite umwete ushaka kubana amahoro n'abantu ushobora kubikora iyo ufite uyu mwete uravunika ifite uyu mwete uca ahantu ukagura umwenda mwiza ukawushyira umugore utagukunda ufite na gahunda yo kuzagukunda uhora buri munsi guca intege gukubita hasi ukavuga uti ariko ntacyo reka ntahane na mverope reka ntahane no gift reka mbikore kuko ariko ijambo ry'imana ribintegetse rimwe na rimwe muzasanga ijambo ry'imana ritegeka abantu ibintu bisa nk'aho bidashoboka bisa nk'aho byatuvuna ariko bidufitiye umumaro mu buzima bwa none ndetse n'ubw'ejo hazaza iyo ufite umwete ushobora kugenda ugakomanga ku rugi rw'umwanzi wawe ufite umwete ushyiramo amafaranga muri telefone ukamuhamagara atajya guhamagara ukamwifuriza ibyiza kwifuriza ibibi ukamubwira ngo umwaka mushya uzi ko ntabyo yagukorera sibyo ugakora amasiripurize ugateka neza ukagabura ntabyo yagukorera iyo ufite umwete wo kubana n'abantu bose amahoro wanamushyira kuri sitati ukamushimira ukamubwira ko umukunda mu ruhame rwa benshi kandi atagukunda atanakwemera ariko ufite umwete hari ibintu umunyamwete akora iyo umuntu afite umwete ijambo ravuze ngo mugire umwete wo kubana n'abantu bose amahoro bose harimo uwaguhemukiye harimo uwakubabaje harimo uwagukomerekeje harimo uwakomerekeje harimo uwababaje harimo uwahemukiye Imana ni amahoro Imana irashaka kubana n'abantu amahoro iri jambo riziye nyiraryo ntabwo riziye utari nyiraryo nta n'ubwo iri jambo umuntu utari nyiraryo ntazigera ryumva azajya narigira harirenga ariko nyiraryo uw'Imana iritumyeho uw'Imana iri gushaka kuganiriza iri jambo riramugeraho mugira umwete wo kubana n'abantu bose amahoro amahoro ni imbuto imwe mu mbuto z'umwuka wera amahoro mugira umwete wo kubana n'abantu bose amahoro umwete iyo ufite umwete ukora ibyo abandi badakora iyo ufite umwete utekereza ibyo badatekereza iyo ufite umwete uhangara ibyo batahangaye iyo ufite umwete uhabanza ibyo bataguhaye iyo ufite umwete usangira n'umwanzi atarigeze asangira nawe iyo ufite umwete uhabataguha iyo ufite umwete uzirikana batakuzirikana iyo ufite umwete uherekejwe n'umwuka wera n'urukundo rw'imana usengera batagusengera kwifuriza ibyiza batabikwifuriza ukavuga neza bakuvuga nabi kugira ngo ubane n'abantu amahoro nshuti ni kuvunika bisaba ubwitange birasaba igitambo kugira ngo ubane amahoro n'abantu bose niko Imana ikubwiye mu kwezi kwa mbere kwa 2021 hari ahantu Imana irimo ikujyana hari intebe Imana igiye kukwicazaho hari izina Imana igiye kuguha hari icyubahiro Imana igiye kuguha uretse n'ibyo ubugingo buhoraho buragutegereje uri umwana w'Imana bana amahoro n'abantu bose umutima wawe uzakubwira ko ubanye amahoro n'abantu nta wundi muhamya nta yindi ntumwe ukeneye nta wundi muhanuzi nta kindi ni umutima wawe muzaganira reka nkubwire biroroshye kubeshya abantu ariko birakomeye kubeshya umutima wawe
ushobora kuba abantu bagukomera amashyi bagushima ariko umutima kuvugiriza induru bana amahoro n'abantu bose niko Imana ivuganye nawe niko Imana igutumye wa musore niko Imana igutumye wa mukobwa niko Imana igutumyeho wa mugabo we niko Imana igutumyeho mugore mugenzi wanjye niko Imana igutumyeho musaza mukecuru niko Imana igutumyeho mwana muto bana amahoro n'abantu bose ndabizi biravunanye ndabizi ntago byoroshye rimwe rimwe uzabona ari n'igisuzuguriro bazana kuvuga avuga ati nabonye kangarukira mumenya karashonje nta kibazo ubikore kubwa ijambo hari igihe ubivuga mwahuye uzamuka manuka ejo mukamugiye guhura n'abazamuka nawe uri kumanuka nta kibazo isi ni gatebe gatoke bikore kuko ari Imana ibivuze ibi bintu bikorera Imana ubigirire wowe ubigirire Imana ubigirire ijambo ry'Imana ubigirire kumvira Imana ijambo ramvuga ngo kumvira Imana iyo gufatanijwe no kugira umutima unyuzwe bivamo inyungu nyinshi nyemerera wumvira Imana kumvira Imana kumvira biruta ibitambo mu bana amahoro n'abantu bose ijambo rya mwe ngo ntimukihorere ntimukihorere ahubwo mureke uwiteka ahoresha uburakari bwe ntimugire ngo Imana ntihora Imana irahora Imana irahora ntabwo wariza umuntu umwaka umwe ibiri itatu n'itanu ngo utere umuntu agahinda ubabaze umuntu umwice nabi umwicira imbere abantu batabibona ngo utekereze ko Imana itazamuhorera Imana irahora Imana irahora Imana irahora ibintu ukora byose Imana irahora marira ari inyuma y'ubuzima bwawe hayabana yabagaba yabagore hayabasora yabakobwa hayabasaza n'abakecura yamarira hayamarira uyikureho ubana amahoro n'abantu bose niba bishoboka ku rwawe ruhande ubana amahoro n'abantu bose abo watutse abo warenganije inkuru wemeye zitari zo ibintu wemeye utazaho biturutse ukabyemera ukabikomera amashyi nawe ukajya kubitangaza uwo wasanze batuka nawe ukamutuka uwo bishyizemo nawe ukamwishyiramo udafite n'amakuru genda ubana amahoro n'uwo muntu mubwire ngo kurwange ruhande kurwange ruhande ubu ni kurwacu ruhande ntabwo narabyaye ntabwo harimo daringi na darirene oya ni kurwange ruhande kurwange ruhande umugabo wanjye atarimo kurwange ruhande umugore wawe atarimo kurwawe ruhande uyu musore mukundana atarimo cyangwa uyu mukobwa mukundana atarimo kurwawe ruhande isona nyoko batarimo kurwawe ruhande kurwawe ruhande kurwawe ruhande ba bantu bane mugendana ya timi itarimo kurwawe ruhande bana amahoro n'abantu bose ngiki kimana igusabye Imana iragusaba kubana amahoro n'abantu bose niba bigushobokera niba ubona byashoboka ndasubiramo iri jambo niba bishoboka niba ubona bishoboka umuntu ageze akabatirika mu mwere wa mudamu niba bishoboka ukabuzi ko bishoboka iminota itanu buvuye muri ikaritsiye niba ubona bigukundira ukabona bishoboka iki cyumweru ntikirangire ugituye igikongo umuntu akaza ati niba uzi ko bishoboka ukaba uzi ko bishoboka ukemura ikibazo ufitanye n'uriya mugore niba uzi ko bishoboka ukabona bigushobokeye ukemura ikibazo ufitanye n'abana bawe ndagira ngo mwumve ikiri ijambo niba bishoboka ukemura ikibazo ufitanye n'igihugu cyawe niba uzi ko bishoboka gerageza ukemura ikibazo ufitanye n'igihugu cyawe kurwawe ruhande ubana amahoro n'abantu bose Imana irashaka gukemura ibibazo byose ufitanye n'abantu haba itorero haba umuryango haba igihugu Imana irashaka guhindura umuntu udasanzwe mu bihe bidasanzwe uvuga ibidasanzwe ukora ibidasanzwe ariko bana amahoro n'abantu bose ndashaka ko dusenga Imana uhereye none ndagira ngo twice umwuka wa munyangire uri mu buzima bwawe mwuka wa munyangire uri mu muryango wawe mwuka wa munyangire uri mu nshuti zawe mwuka wa munyangire uri mu mutima wawe n'umwuka w'abadayimoni n'umwuka wa satani naho wavuga indimi naho wahanura naho ngo wafate ibyo utunze byose ukabiha abakene nta kintu bivuze udafite urukundo nshuti yanjye
guha abakene nta rukundo birabyo birashoboka. Hari abantu dutanga nta rukundo, ugasanga dutanze nta rukundo dutanganye. Turimo turihimura, ndamuhaye runaka azabone ko namuhaye. Ndamuhaye ariko runaka sinamuhaye. Ubwo ntabwo ari ugutangana urukundo. Ubundi gutanga ni kimwe mu bikorwa by'urukundo. Ariko gutanga bidafite urukundo nabyo bibaho. Guha runaka ukima runaka ntacyo bivuze. Iyo ufite urukundo ukunda bose. Gutanga nk'uwihimura, gukora nk'uwihimura ntacyo bivuze. Nshuti yanjye, niba bishoboka ku rwawe ruhande, ugirane ikiganiro na ba bantu. Ubana amahoro n'abantu bose. Niba binakunda ufate telefone wandike message. Mwandikire uti ndagukunda cyangwa narakubabariye. Tubana amahoro. Igihe gisigaye ku isi twibanira amahoro. Ubana amahoro n'abantu bose. Biravuna. Biravuna ndabizi bizakuvuna. Bazana kuvuga avuga ati nabonye kigarura hanga. Nabonye kimpamagara. Sundi uyu ngo arashaka uki ntacyo. Ibanga rizabe mu mutima wawe. Abantu n'ubundi ni nta muntu. Oza ntacyo wakora ngo ushimishe abantu. Gusa nta nubwo ngutumye kubabaza abantu cyangwa kubahima oya wewe bikore ku rwawe ruhande ubana amahoro n'abantu bose hari ibintu udateze kuzabona bivuye ku mwami Imana igihe cyose udashaka kubana amahoro n'abantu bose Imana iguha umugisha n'umutima wawe ubwire ngo umutima wanjye uhereye none dusenye umwuka wa munyangire wateye ubuzima bwacu ntabwo uri umuntu wo kwangana ntabwo uri umuntu wo kwangana nshuti yanjye ndakwinginze ngo dusenge ndagira ngo dusenge Imana iri ni ijambo riri hagati y'imibanire y'abantu n'abandi ubwire Imana ngo uhereye none nshoboza twahawe mwuka wera nk'umufasha uzadufasha byose mwuka wera naza bigufashe ntago byoroshye nta nubwo ari ibintu byoroshye kubwa urabona ko bitashoboka ariko mu rukundo byose birashoboka no kumana byose birashoboka twiringira Imana nk'ishobora byose ku rwawe ruhande tugiye kwatura ko bishoboka ubundi akazi gasigaye na kamwuka wera mana data wa twese duciye bugufi tukimara kumva ubutumire bwawe bunyuze muri iri jambo udutumyeho muri uyu mwaka wa 2021 muri uku kwezi kwa mbere senganye n'uyu mukobwa n'uyu musore n'uyu mugore mugenzi wanjye senganye n'uyu mugabo senganye n'uyu musaza n'uyu mukecuru ndetse n'umwana mutoya kugira ngo utubabarire aho twihoreye twavuza abatuvuga twanga batwanga utubabarire ko twasebeje abadusebya utubabarire ko twahanganye n'abaduhangaye utubabarire ko twashatse gushyira abantu abo bashatse kudushyira utubabarire ko twakoreshejwe n'imbaraga za sekibi utubabarire twagize amarangamutima atari meza utubabarire twarahanganye natwe twagiye abandi bagiye dukora ibyo bakoze utubabarire duce bugufi ngo tubabarire dusanze ijambo ryawe ritubwira ngo nitukihorere ahubwo tureke uhoresha uburakari bwawe amaso yawe yitegereze arebe umubabaro twagize maso yawe arebe abatwambuye maso yawe yitegereze abaduhemukiye abadusebya bavuga uko turi n'uko tutari maso yawe yitegereze abadusebereza mu rwihisho maso yawe yitegereze abadusebereza mu rwongorerano maso yawe yitegereze abatwirukanishije mu kazi maso yawe yitegereze abari mu kutugambanira abari mu dutsiko tugambana amaso yawe abirebe nurangiza uhoresha uburakari bwawe uduhorere kuko ari ku ijambo ryawe rivuze twebwe ntituzongera gutekereza kwihorera ariko tumenye neza ku ijambo ryawe rihora turetse n'ibyo mwami guhora dushaka kuhora no guhora kuzuye imbabazi ntabwo dushaka ngo wice abashatse kutwica ntidushaka ngo ukubite hasi abashatse kudukubita hasi ntidushaka ngo usebye abashatse kudusebyaho ya turagira ngo tugirire neza uduhe imbabazi uturamishirize mu buntu utwicaze ku ntebe bashatse ko duhagurukaho nibarangiza nibabona ukomeje kutugirira neza bazaze bavuge ngo tubonye ko mufite Imana uhereye none natwe turayikurikiye uyu muntu azihane tumureba cyangwa tutamureba avuge ngo menye neza ko Pasteur Mutesi ari umukozi w'Imana menye neza ko muri we
harimo imbuto y'Imana, imbuto y'umwuka wera. Menye neza ko nisha umugore udapfa, narwanyije umuntu batarwanya, nirukanganye umuntu ntafata, nakubise hasi umuntu utagwa hasi, nashatse guhagurutsa uwicajwe n'Imana, none aka kanya ndihannye. Nubwo ntagera imbere ya Pasiteri Mutesi, ariko nihaniye imbere y'Imana, nihannye ubugome, nihannye ubugambanyi, nihannye ishyari, nihannye kurwanya iterambere ry'abandi, ndabyihannye Mana. Avuge ngo menye neza, Pasiteri Mutesi navuge ngo menye neza ko narwanye n'umuntu batarwana nawe, nahanga yo badahangara, nciye bugufi, imbabazi zawe zimbeho. Nyemerera Mana hagati y'aba bantu ko ari babiri, habeho guca bugufi no kwezwa, kuko ari icyo ushaka. Umuntu ntiyakwezwa afite urwangano, umuntu ntiyakwezwa afite amatiku, umuntu ntiyakwezwa afite munyangire, umuntu ntiyakwezwa afite ibinyoma muri we, umuntu ntiyakwezwa n'ibyakunda. Ariko uravuze ngo n'uwo kwezwa, eza uyu mukobwa n'uyu musore, eza uyu mugabo n'uyu mugore, eza umusaza n'umukecuru n'umwana mutoya, mbabazi zawe zimwe zituma tudashiraho izo ngizo zitweze, ubeze nanjye unyeze. Iri jambo ryawe Mwami riduhindure bashya, riduhindure bashya, tubashe kubana amahoro n'abantu bose mu izina rya Yesu Kristo, amen. Ndashaka gusengera uyu muntu uvuga ati, Mana, ntabwo ndakira Yesu nk'umwami n'umukiza, ntabwo ndakira Yesu ngo ambere umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye. Birashoboka ko ntabanye amahoro n'abantu, ndetse n'Imana ntitubanye amahoro. Ndagira ngo Imana ikimara kuguha kubana amahoro n'abantu, ikimara kukweza no kukubabarira, wakire Yesu akubere umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe. Suremo aya magambo avuge ngo, Mwami Yesu, nkimara kumvira ijambo nciye bugufi, ndakwakiriye nguze unyiyoborere. Byaha nakoze byose ndabyemera kandi ndabyanze, uhereye none ngwino ube muri jye, ture muri jye, ugendere muri njyewe. Nshaka kuba umwana w'Imana nkazaragwa ubugingo buhoraho. Kimara kuvuga aya magambo, vuga ngo njyewe runaka, vuga izina ryawe. Izina ryanjye ryandukuwe mu gitabo cy'urupfu, ryanditswe mu gitabo cy'ubugingo. Subiramo inshuro zirindwi uvuga ngo ndakijijwe, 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 ndakijijwe. Ukijijwe urupfu rw'iteka. Ongera usubiremo karindwi uvuge ngo mbaye umwana w'Imana, mbaye umwana w'Imana, mbaye umwana w'Imana, mbaye umwana w'Imana. Uhereye none utangiye urugendo rw'abana b'Imana, imbabazi z'Imana zibane nawe. Satani uzagaruka kukwibutsa ibyo wakoze, atsindirwe imbere yawe mu izina rya Yesu. Icyubahiro ni cy'Imana mu izina rya Yesu Kristo, amen. Imana ibahe umugisha. Ni Pasiteri Mutesi, nimero yanjye ni 0788386888. Ndabakunda cyane. Ku rwanjye ruhande, ku rwawe ruhande, tubana amahoro n'abantu bose niba bishoboka. Tugira umwete wo kwezwa no kubana n'abantu bose amahoro, amen.